tumenyereye tugeze ibiganiro bitandukanye ni kumwe nanjye dufate uruhuye gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese kuri umukomeza kubana natwe abantu mukomeza kuduha ibibazo mutubaza hari ibintu byinshi mushaka kumenya cyangwa se hari n'ibibazo mwumva twabafasha gukemura kandi reka mumeze no gushima ko harimo benshi bajya bamu buhamye yuko inama mbaha zikora ibintu rwose mba nababwiye ibyo mba nabigishije byose babigerageza kandi bigakora rwose mukomere kandi nzi neza yuko nyine kuko nkunda kubivuga nyine kwinda biruta kwivuza iyo wiyitayeho ukarya neza ukakora ibintu byose nkuko ibyigisho byose biba bivuze ukabigerageza ni ukuri ubuzima kugenda neza by'umwihariko ibyo amabanga y'urugo buri byinshi byanga kubera ko hari ibintu byinshi umuntu aba atazi ubwo rero mu bushakashatsi genda nkora harimo ibintu byinshi genda mbasangiza kandi rwose bigakora turakomeje mu cyigisho cyiza cyane kurikije nanone ibyigisho natanze n'ibibazo byo gukomeza kubazwa tujye kwera hamwe ibintu bitanu umugabo aba akeneye kumva mu gihe cy'amabanga y'urugo cyangwa se mu buriri ubwo n'abadamu ikintu cy'igisho kigendereye uretse ko n'abagabo nyine kubyumva nta kintu bitwaye tugiye kwifashisha igitangazamakuru cyitwa Mate Shaffer ni igitangazamakuru nabonye kirimo ubwenge ngira ngo mbasagize ikintu cya mbere umugabo akeneye kumva mu buriri agomba kumva mu buriri nk'umudamu ni ukumva neza yuko amabanga y'urugo akunyura ariko noneho akanumva yuko uyakeneye kumubwira yuko uyakenera n'inshuro uyakeneramo akaba abizi yuko uri umuntu ufite n'ubuzima nyine buriya kenshi kinjiza kubwira ko udafite ubuzima mu rugo uri umugabo cyangwa se umudamu n'inshuro ukeneramo gukora amabanga y'urugo hari rero igihe kiba kigeze wenda nk'umudamu agakenera gukora aya mabanga y'urugo umugabo wiwe akamuzitira bitewe n'uko nyine biba bitamenyere yuko n'umugore yabasha kuba yatangiza igikorwa ugasanga umugabo biramubangamiye ni ngombwa rero yuko buri umugabo ukunda umudamu wiwe umwitaho kandi ukeneye ko agira ubuzima bwiza cyane ko twabonye ko abadamu mu rugo badakora amabanga y'urugo ari byinshi iyo bageraho ubwo biba bigomba ko umugabo umuha agaciro ugatega amatwi umudamu wawe abakeneye kumva ibyo ushaka ukabimubwira akamenya ibyo ushaka byose ntabwo azagenewe umutwe wawe ngo yimagine wowe ibyo ushaka kandi ukeneye agomba kumva umubwira n'ibyo ukunda mu mabanga y'urugo buriya iyo ubwiye umugabo ibyo ukunda abiha agaciro akanabyitaho bigatuma cyangwa se bikakubuza kujya umubwira ibyo udashaka kuko buriya iyo ubwiye umugabo ibintu udashaka kandi we azi ko ari uko kuko yakabikoze aba yumva yuko urimo kumupfobya cyangwa umusuzuguye bigatuma mu bindi bihe byose amabanga y'urugo atagenda neza ikintu cya kabiri kumubwira neza uburyo ki uburyo akoramo amabanga y'urugo ari byiza kandi binakunezeza bikunyura ubwo rero iyo ubimubwira kenshi bimwongera icyizere ariko iyo umupinga cyangwa se ukamusuzugura cyangwa se niba bitageze neza ukavuga nabi buriya urimo kumugabanyiriza amahirwe yuko umunsi uza kwikiraho bizagenda neza nongeye bisubiremo nk'uko nabyigishije kenshi uyu munsi iyo byagenze neza ejo bigenda neza kurushaho uyu munsi iyo byatubye ejo bipfuba kurushaho bitewe n'uko ubwonko ari ikintu kibiba bwaritse noneho iyo igihe cy'amahugurwa cyagera rwose umuntu akumva biramubangamiye ni ngombwa rero ko bihabwa agaciro bino bintu icya gatatu kumuha imirongo ngenderwaho kumuyobora mbese muri makeya ukamusaba ibyo akora ukabimusaba nyine umuyobora niba ari ibice byawe byumva atabizi ukabasha kumuyoboraho bitewe n'uko wenda mumaranye iminsi runaka ukajya umwereka ibice byawe byumva akaba abizi ukabimubwira kugira ngo abe ibyo ajya yitaho kubera ko ku badamu biragoye iyo umudamu bamukoze ku gice cye kitumva akaba ari bikorwaho cyane byangije ubwonko bwe bigatuma ahora yikanga hari igihe rero umudamu mabanga ariko yikanga rwose bikikora inkonsiyanse yiwe ikaba ari wowe biba biri nyine ubwoba bukajya bumuhumuzamo atanaguteguye ni ngombwa rero ko kino kintu gihabwa agaciro ikintu cya kane kumusaba mbese ko mu gihe cy'amabanga y'urugo kumusaba ko muba muri kumwe muri ayo mabanga y'urugo niba ari ugukenera ko aguhobera ukabimubwira ukamubwira n'uburyo ki bikunezeza iyo yaguhobeye
cyane cyane uko twanabonye yuko mu guherana bibamo imbaraga bibamo umuti ukomeye cyane niba ari uko kuba ukeneye kise ziwe uburyo kiwuzi uzikundamo agomba kuba abizi waba unazikeneye ukabasha kuba ari wowe utangiza iyo gahunda niba mukina mu buryo busanzwe kukunda ko mukina agomba kuba abizi ndetse n'amabanga ariko kumubwira yuko uyakunze uyakunda muyakora ukanezerwa agomba kuba abyumva mugihe murimo mu biganiro by'amabanga y'urugo hari abantu benshi nyine bakunda kuganira amabanga y'urugo hanze y'uburiri ariko yari mu cyumba kibanga kariho mu biganirira biba nabyo ari byiza cyane ibi byose rero nibyo bintu umugabo agomba kumva kandi bikamunezeza akumva yuko muri kumwe rero udamu wipunje kakifata cyane haba n'icyo umugabo amukeka yuko abona abandi bagabo kandi arya agukeka akanabikubonamo bigatuma noneho n'ubuzima bwanyu bw'urugo bugenda nayo ikintu cya gatanu ariyo cya nyuma cy'ingenzi cyane aha bagabo bagomba gucumva ni igihe umyitwarire umugore noneho agira mu gihe cy'amabanga y'urugo ijwi umugabore uzamwumvana n'ubigenzura neza iyo anyuzwe anezerwe mu mabanga y'urugo urabyumva uko akunda avuga n'akajwi kadasohoka arimo kukubwira amagambo ariko ijwi atarisohoye akongorera urabyumva uburyo ki ahumeka ibyo bintu byose umugabo agomba kubyumva uko uhumeka uko uvuga uko ukongorera utabishyeka ni ikimenyetso simusiga yuko amabanga y'urugo arimo kugenda neza abagabo rero kenshi hari igihe abadamu benshi bajya bandegera yuko ngo mukunda guhitamo kora penetration hari n'abandi bakunda gukoresha mu gihe cy'amabanga y'urugo kugira ngo bakoreshe imyanya yabugenewe y'ibanga yabugenewe mugakoresha ngo intoki rwose birabangamira abadamu benshi kandi biranabica niyo mutari munabizi abagabo mufite iyo ngeso yo gukoresha intoki mu gihe cy'ama preliminaire cyangwa se no mu gihe cya penetration aho kugira ngo winjire mu buryo bwagenwe wowe ukoresha intoki birabangama umudamu wawe bikamubangamira kandi biranamwica bikica n'ubwonko bwiwe bigatuma igikorwa ahora acyanga akanakizinukwa ni ngombwa rero kubyitaho mukabyirinda kubera yuko byangiza amabanga y'urugo buri gihe abagabo benshi ntabwo baba babizi babumva yuko nyine ari ibintu biri aho bisanzwe ariko niba ubona ko umugabo ugore bitamubangamiye it's okay nta kibazo ariko abagore benshi muri rusange bambwira bampamagara bakambwira birababangamira ubwo rero bagabo mubyumve cyane ko ari ikintu gikomeye mugomba guha agaciro ibi rero nibyo nabashije kubona abadamu mukeneye ko abagabo bumva kugira ngo bamenye neza ko muri kumwe mu gikorwa kandi yuko igikorwa kigenda neza ubwo rero iyo cyagenze neza uyu munsi ejo birushaho ese hari icyo kintu ushobora kuba wambwira mu byo ntavuze nyandikira muri comments niba umushya kwiyicamo kura like kura subscribe cyangwa se abone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe kugira ngo turusheho gusangira ibyiza ibyo byiciro kora namwe kumwe na gitohote uwimuhwe nawe ubutaha muri video ikurikira bye.